Old Trafford bisanze batsindwa igitego cya mbere n'ikipe ya Brentford ku minota 45 kuri corner. Aba basore b'ikipe ya United baza kuva inyuma batsinda ibitego bibiri, Garnacho ndetse wari bavuye kuruhuka ndetse n'umusore witwa Hoylund ku minota 32. United yacyura yose imbira Brentford twabavuze tsinda ibitego byinshi iratsinda, ariko nta kindi United isabwa kuri uyu mukino atari intsinzi. Cher yabigezeho Erik ten Hag sukari rushaho wenda kuringanira, ariko nubwo byari bigoye ariko abigeraho kuri Manchester United intsinzi navuga ko kuri wa gatandatu nicyo kintu cyari gikeneye kurusha ibindi byose. Ten Hag ere conscient qu'il était en ceci yani arabizi neza ko ijisho rya murebaga ko akagozi gashobora gucika anytime ku kazi ke. Kuba yashoboye kuba yatwara munota 3 ni kimwe, ariko la question isigara toujours est-ce qu'il est consistant yo kongera kubisubiramo. Aho ngaho niho igipimo kiba kiri, kubera ko hari ukuntu nabonye mu gihe yobora United uyu Ten Hag cyagiye bimukomereye ava muri iyo situation yo kongera kubisubiramo. Numutoza mu byukuri giye kureba nyuma ya Sir Alex no kubandi bakurikiyeho agira amahirwe. Agira amahirwe ubuyobozi bwara mu backinze mu buryo bumwe cyangwa ubundi, ubuyobozi bwaritonze naho kugira consistency. Ariko personally ngewe ikintu kigaragara nuko kuri liste ye y'abakinnyi 11 babanza nawo ubanza byaramusabye beaucoup plus de réflexion muri iyi minsi. Kubera ko n'umugabo mu byukuri bimaze gukora charnier ye inshuro zigera muri 6 zirindwa 8 abakinnyi bagera muri 6 bandira umwana amaze kujya muri axe. Ariko ikirimo kiragaragara nuko aforce ko agenda aperforminga buhoro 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 ndi kureba ko ro patrol de la défense arimo aragenda ba John Evans. Kereka ni habamo ikese yo kumuruhura cyangwa se yafatiga, ariko hari ukuntu bitangiye gucayuka John Evans. Nibwo nari mbonye mariage ya John Evans ndetse n'uyu nguyu Delight. Kubera ko Delight muri komba muri intervention ubona ko kameme ari hejuru ya bamwe ya hari magoye, ubona ko ari hejuru ya Kazadi, ubona ko ari hejuru ya Lindelof. Peut-être dushobora kubona une nouvelle charnière centrale ya United yabari abagabo babi umwe afite experience ndo kuri moto avec cette jeunesse peut-être ushobora kubikombina bikajya mu nzira imwe. Nete zamaze iminsi ubona ko au niveau latéral gauche kubera ko Rukshaw mubarisha nabo ahora avunika yabaye ngombwa gushyiramo Mazraoui nako Dalot hariya. Kuri njyewe Dalot ashobora kujya hariya, ariko toujours ni latéral droit byanga bikunda, bikaba ngombwa ko Mazraoui ari ujya iburyo undi akajya ibumoso. Ariko kora ko yashyizemo Kazadi ari ibumoso maybe ntabwo yaba solution ya burundu, ariko uriye kuhashyira umuduruwati ukina hariya je preferere kuhashyira umunyemoso uko byanjye na kose. Ariko ahantu njye mbona peut-être kuko umugabo wo gutoza ari ugufata ibyemezo, ahantu mbona ko uyu mugabo ashobora kuba yakwitondamo gake kugira ngo naho bicayuke neza. Defense centrale niba ikiri vulnerable, defense centrale niba ukibonamo dosari nyingi, moi je préfère que yazatekereza na mariage hagati yande ya Ugarte ndetse na Casemiro, kuko Casemiro aragenda yinduka cyane umukinnyi box to box ushobora mu sentinelle. Uko ni ngene kubibona kubera ko gushyiraho Eriksen bimusaba beaucoup plus de travail, kandi uzi neza ko uyu muvandimwe kapiteni nawe atumyanya ye aho ngaho nawe peut-être hari ukuntu mbona byagombye gucayuka kuri we boro boro, kuko uko abakinnyi bagenda bagaruka baba benshi ni nako nawe ugira headache mu guhita rero ahantu nanone nabonye peut-être yamufashije ntabwo ndi mbona Garnacho niba utamukinishije ibumoso mwihorere, kuko kumukinisha iburyo mbona atanga 30% 20% ku bushobozi bwe. Ariko Garnacho wagize physique nziza, Garnacho wahawe chance gukina ibumoso mbona yakwidebrouiller neza par rapport yo kumushyira iburyo. Ariko nanone iburyo nanone ashobora kuhakina Rashford ashobora kugwa 70%
yiburyo memes ni musakunda mbona petetre iziya wing azinsisteho cyane Rashford ndetse n'uyu musore na Garnacho anone nanone urabona ko bigenda biracayuka Hoyrund ari kugenda atsinda Hoyrund ari kugira ngo amahirwe petetre zirikiza ashobora kwisanga ari nimero ya kabiri kuri Hoyrund nabyo bitaba ari ikibazo kuri ngiyewe ubwo gutunga abakinyi benshi nimwe na rimwe ifo gutekereza na bane touche yawe ko ari kintu yagufasha petetre uko kugenda afata ibyo byemezo nko kuri 11 babanza bo ku munsi wa Brentford si Brentford wafatiraho peut-être si une grande équipe itwara ibikombe ariko nanone ni équipe peut-être iyo 11 ushobora kuyiheraho kuvuga ati ske yaba consistent d'abord kuri first eleven baboneka we na mu mikino ibiri tatiri imbere gusa cyari ngombwa kwa gatatu Lucas yari intsinzi kugira ngo ikindi ngombwa ku mukino wose ni intsinzi nta nta kindi intsinzi yabonetse harakazuba bakoze ikiba gikurikiyeho ni ukureba iyo ntsinzi wayibonye gute wakinye gute ikikoreka no kuntu ikipe baraguye naho itsinda Brentford biri kuri kimwe kumva ko ikipe yakoze akazi yaramaze ukweza adatsinda nikikwerekana nyine ko ikipe nyine harakwiba yaraguye nicyo cyo yavuga ati biragusaba akazi gakomeye kugira ngo wongere uziremo abantu icyizere United doti woti Old Trafford yatsinze Brentford biri kuri kimwe hano bitego bitatu bine tuzi ko waraza gukabirya wari we wese angaha so hanimo ko gusubira inyuma buretse ko mu rugo mu mikino amaze kwakinira n'amakipe akomeye still nabwo yitwaye nabi yatsinzwe na Tottenham bitatu kubose yatsinzwe na Liverpool bitatu kubose mu rugo yahirwa gutsinda ni Manchester United hanze umuntu yatsindiye hanze ni Southampton wenyine nabwo Southampton yabonye ikarita y'umutuku ni no mukino atsinze bitego byinshi ngira ngo bitatu kubose nawo ni mukino aratsindira hanze urumva ko ni ekipe iri muwaye isaba kazi Erik ten Hag umuvuno ntago ndibuze kujya muri byinshi ushyize angaho uyu ugize gutya ugize gute ugomba gushaka uburyo Manchester United yatsinda kandi mu buryo buhoraho yego rwose sidike nta muntu wakwicara angaho sinzi niba no mu byuma even do ari Fenerbahce wavuga ngo United irabwa amahirwe imbere ya Fenerbahce wakwizera ko izatsinda Fenerbahce iri deplasa muri weekend kwa West Ham yabaye diminuwe bagize chance uyu muhungu yitwaye nabi anarigi karita y'umutuku ni ninde ni unyegana Mohamed Kudus nta uzaba hari ariko still nabwo London Stadium nago wavuga ngo United izaba iri favori imbere ikipe ya West Ham iyo rero ikipe nkuru nka Manchester United mugani wa muzeka star n'ubushongore n'ubukaka bwayo mwe mu makipe akize ku isi afite fan base nini ikiri muri iyo situation yo gutsinda yavuye imyuna unganya utsindirwa mu rugo ibitego bitatu biri mu bintu navuga ko wavuze uti ko mutoza amurandetse katsa muri kwishongora mugabo nanima amatwi nibiri kuvanze ibyabyo byose igihe nyiri muri ino mirimo nkarwana nibishoboka byose kugira ngo ndebe ko nakubita iyo mikino igikurikiranye kuko ejo bundi haratangira kuzamo izindi matches z'imiriro afite déplacement ngira ngo ku ikipe ya Arsenal afite déplacement ku ikipe ya Manchester City izo ni zindi match uramutse wongiye kuzitsindwa ikinyonyo cy'ibitego byinshi ku makipe y'abakeba bishobora gusangana none witumye wisanga muri City wa City ari nziza kubwa amahirwe amwe bimo baragenda bakira buhoro buhoro bagaruka reka turebe wenda Garnacho ibumoso ni hakunda nibyo byiza tumaze iminsi tumenyereye ko Rashford ari hashaka gukina nawe nawe ni hakunda ejo yakinye ku ruhande rw'iburyo anabyitwaramo neza ejo bundi atanga assist anagerageza kugira umukino mwiza boro boro reka tugende tureba wenda kayo manota aragenda yakusanya Fenerbahce West Ham ko nkubura mutugarutse ku wambere umbwira ngo West Ham yabihombesheje icyo gihe nanone igitutu kizaba kigihari reka turebe ko wenda watsinda Fenerbahce ugatsinda West Ham ugatsinda Leicester mbere yo kwakira ikipe ya Chelsea kuko ugiye kureba arakira Chelsea akina Europa League Leicester City ni umukino wo gutsinda ajya muri Treve ni umukino wo gutsinda kabisa ajya muri Treve yava yakaza kwa Ipswich Town nayo ni match yo gutsinda match zoroshye anga agakina n'ikipe ya Everton ndareba Premier League Arsenal Nottingham City byibuza kareba ko icyo gihe yaba ari mu myanya ay'ikipe ya kane abazi ni mu kipe nye za mbere byaba ari byiza cyane ariko niyo yabatazirimo byibuze nibigaragare ko ari mu kinyuranyo hagati n'izo kipe zirango kuko ikibazo rero arabikugeraho yo ndabona ino season ikintu gikomeye yakora Erik ten Hag nuko za muri top 4
kuza mu myanya ine ya katurebe wa mugani arabisubiramo kwa kanarakirwa na Mourinho ndetse kwa gatandatu rero birumvikana kirene ikipe ya West Ham nubwo nayo itari mu bihe byiza cyane cyari ngombwa ari insinzi yabigezeho rero kuri Old Trafford ibitego bibiri kuri kimwe atsinda ikipe ya Brentford kuri Manchester United ariko nkwibutse ko wowe ugifite ibirarane by'imisoro mbere y'umwaka 2023 nyabona amahirwe arimo aragenda gana ku musozo itariki ya